ndabanza nshimire kuko iyo scenario yabaye cyangwa se ibyo bintu byabaye muri iyo situation nari ndimo nabuze ahantu nerekeza mu byukuri ndi helpless. Haje inzego zitandukanye zumva ikibazo cyanjye, bamwe baratungurwa abandi bati ibyo ntibishoboka. Nibwo nahise mbona ko nyine ndi supported, bumva ikibazo cyanjye n'abatari bakizi barakimenya bakora follow up, noneho inyanzuro irasohoka. Mu gusohoka rero yasohotse nyine igaragaza ko natsinze, noneho uwo natsinze ibyangomba ngomba kubinsubiza. Amahoro y'Imana mwese mwese mu gukurikira BTN TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu, abari muri diaspora ku migabane itandukanye. Namwe ndabasuhuje nkwifuriza gukomeza kugubwa neza. Wowe utarakana subscribe niko kanyekeza kugira ngo yikande. Nge ndi ndahiro reference papi, iyi ni BTN TV turi mu murenge wa Remera ni mu karere ka Gasabo akaba ari mu mujyi wa Kigali. Murabyibuka neza twari turi aha ngaha ubwo hari hari ikibazo cy'umumama, umwana we ndetse n'ibikoresho n'umukozi bari hanze. Impamvu zabyo murazibuka neza nuko hari umunyamahanga wari uri mu nzu ye, ikibazo kikajya mu rukiko hagashira igihe kingana n'umwaka wose atabona ubukode bw'inzu yahaye umunyamahanga bigera kure cyane. Yaje rero gufata umwanzuro w'ukubura wo kuza gutura ku irembo ryarahakambika bitewe nuko yari yabuze nyine ubukode. Nyuma yaje guhabwa imyanzuro n'urukiko imwemerera ko agomba gusubizwa mu nzu ye, gusubirana inzu ye ndetse n'uyu wari uyirimo akayisohoka mubanje kwishyura ibyo yagombaga kwishyura ndetse n'imyanzuro y'urukiko hari ibyo yari yategetse kugira ngo uyu muturage be yabasha kurenganurwa. Bana natwe mu kiganiro uyu munsi twamusuye Jolie Claire kugira ngo agire byinshi atubwira. Kuri ubu ngubu yamaze gutekana ari mu nzu ye, ntagakiri homeless nkuko yavugaga. So bana natwe mu kiganiro usobanukirwe ese kuri ubu ngubu uyu munyamahanga yaba yaramaze kumuha akayabo k'amafaranga yari amubereyemo bwo bihagaze bite? Byose ugiye kubisobanukirwa muri iki kiganiro tugiye gukugirana. Kirele, amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana, papi. Meze neza. Meze neza cyane, tekanye. Kuse kase. Nibyo buri umuntu yishimye, tugweruka, ikiniga, marira, byose ari uko. None turabona kuri ubu ngubu rwose ndabona umeze nk'abanyamahanga. Iyi meze neza. Narongeye ndatuza. Narongeye ndatuza, meze neza. Okay. Ndagira ngo mbere yuko dutangira ikiganiro nyirizina ubanze wibutse abantu imiterere y'ikibazo cyawe nuko cyari kimeze. Hey, okay, murakoze. Ukuntu ikibazo cyari giteye ni inzu, ni ino nzu turimo narakodesheje uriya mugabo witwa Musinegus, noneho mu masezerano twagiranye ntiyayubahiriza. Mu kutayubahiriza rero nagerageje kumwegera ntiyemera ko twahura, ntiyanemera ko twakwicara nyine ngo tuganire. N'ubuyobozi nagerageje kwegera nyine ngo mubwire ikibazo ntibwage bashije kumfasha. Ubwo rero ibyo byose byatumye njya mu nkiko. Mu kujya mu nkiko rero nabwo yakomeje agenda ruguru ntege asiba imanza, ejo bakabyimura gutyo gutyo binda bifata amezi menshi. Mu gufata ayo mezi menshi rero nagize kugira Imana kubwa burembe nyine nza kuburana nawe. Noneho imyanzuro ntiyasohoka. Ntangira kwibaza se kubera iki imyanzuro itari gusohoka kandi abandi bose imyanzuro yarasohotse. Ubwo rero ikintu cyaje kuntungura nyine wa mugani, naje kubona nyine mbonye nta kundi kuntu nabigenza bitewe na crise nari ndimo n'uburyo uno mugabo yari yarankenesheje andimo amafaranga menshi. Nanjye naho ndi bavuga bati va mu nzu yacu yiduhe, ndavuga nti ntabwo naba umutwaro wa landlord cyangwa se wa nyiri inzu ndimo, cyane ko nanjye nzi uburyo bivuna ntanga inzu y'abandi kuko ntari mfite ahandi hantu ho kujya. Rero ndavuga nti byanze bikunze nta handi hantu najya reka njye iwanjye. Mukunzi wanjye rero yari nk'amatakira ngo ntabwo nari mfite ahandi hantu ho kujya, nyine ubwo nisanze ndi hariya muri zira situation. Kundi nari kubigenza. Kuri ubu ngubu icyizere kirahari. Noneho se imyanzuro yaje gusohoka ryari, inzu yo wayibonye
biciye muziye nzira. Ah okay. Icya mbere na mbere na mbere ndabanza nshimire. Ndabanza nshimire kuko iyo scenario yabaye cyangwa se ibyo bintu byabaye muri iyo situation nari ndimo nabuze ahantu nerekeza mu byukuri ndi helpless. Haje inzego zitandukanye zumva ikibazo cyanjye bamwe baratungurwa abandi bati ibyo ntibishoboka nibwo nahise mbona ko nyine ndi supported bumva ikibazo cyanjye n'abatari bakizi barakimenya bakora follow up noneho inyanzuro irasohoka mu gusohoka rero yasohotse nyine igaragaza ko natsinze noneho uwo natsinze ibya ngomba kubinsubiza ntabwo ariko rero byagenze kuko imyanzuro yasohotse ku tariki 11 z'ukwa 8 urumva byasabaga nk'iminsi 30 kugira ngo ajye kujurira agire nibyo yisobanura mbona nubundi ntabikoze ariko mu matariki 15 gutyo nibwo nagiye kumva numva muri weekend TV yo nguhinzu yanjye nabahe nkaho nabyemeye imyanzuro isohoka yasohotse tariki 12 yasohotse tariki 11 11 noneho we anyimpamagara kuri 15 mita mpamagara metre ni metre ni wa mugabo aramamagaye nibanza agiye kutwishyura niva yo tugende ubwo yewe nahise mfata yihuse yampamagaye saa 8 n'igice ati saa 9 tube duhura inyarutarama numva ko nawe hari noneho mpamagara metre ndamubwira ni metre rwose wa mugabo aramamagaye nashaka ko bagiye kumpa n'inzu n'amafaranga nubwo tuza twirukanka metre ati se ko adutunguye biragenda bite nti iyaranje byanze bikunze kuko nta kintu zongera gukora nta nafite umunyamategeko nubwo ugomba ku presence yawe yakenewe sorry nuko metre ati nta kuntu yakwihangana saa 10 ndamuhamagara ati hoya abantu nagombaga nateguye bagomba kuba bahari nababwiye saa 9 nuzirenza nakazi kawe turi yaranje rero twagere saa 9 mu kwagere saa 9 rero twategereje iminsi 30 hanze ya gate sinzi ibyo bari barimo kuko haje abagabo twangire rimwe saa 9 mbona barinjiye hamara iminota 30 ntazi ibyo barimo noneho finally baradufungurira saa 9 n'igice ni oya saa 9 na 45 nubwo badufunguriye nge na metre turinjira mu kwinjira rero ntungurwa no kubona ibintu byanjye byinshi byagiye metre aravuga ati ihangane ikingenzi ni inzu numara kuyibona utuze n'ibindi uzabibonera uzabona ubutabera niko nabigenje nakurikije inama za metre hari na mudugudu wacu nuko nyine mbona umugabo ntawe uhari ndibaza uyu mugabo kubera icyo adahari mbona umwavoka we mbona n'umuwisi yewe wari umuhagarariye kugira ngo akore handover ku nzu yanjye aravuga ati jyewe akazi nshinzwe no kuguhereza inzu yanjye ibyo uri kuvuga udasanze mu nzu ntabwo bindeba ndavuga nti it's okay handover reka tuyikore ariko mwandikeho yuko hari ibyo nasanze mu nzu nuko byagenze rero utasanze mu nzu n'inkibiri ibintu ntasanze mu nzu kuko ino nzu nayo imuhaye ekipe irimo ibikoresho byose yaririmo ibikoresho byose byo mu gikoni ino nzu ifite ibyumba icumi byose byari birimo ibitanda n'utu ofisi two mu byumba n'udu side bed utuntu nk'utwo twose nasanze rero ibyumba birindwi byonyine biri ekipe bitatu yarabisahuye ibyumba biri vide urumva yatwaye ibintu byinshi atwara n'ibintu byo mu gikoni byose hafi ya byose yarabitwaye amafaranga warayabonye amafaranga nayo ndabona nayo urumva yarakomeje n'ubundi aransonga ariko amafaranga wishyuzaga nangahe amafaranga nishyuzaga yageraga muri miliyoni 20 ariko tugomba kugendera ku byo urukiko rwemeje amafaranga noneho mu gukarikira sanga biragera muri miliyoni 15 ubu rero kwifatizo ni miliyoni 15 angomba nta niritobo yarama muravugana kuri telefone cyane n'ukuri nejo twaravuganye ndamubwira ntese twabonana gute ubwo nari ndi kumwe na metre wanjye n'ubundi mu biro kuko ejo nari ngiye kumureba ndavuga se tujye kumurega muri ribu dufungure kese yawe muri komersiyare tubigenze gute metre aravuga ati rero Jolie uriya mugabo aragoye ati muhamagare tubanze twumve icyo atekereza we aravuga ngo nta
ngo ibyanjye nawe byararangiye ngo niba hari ibyo utanyuzwe nabyo uzagende mu nkiko tujye duhuzwa n'amategeko nuko metre wanjye aravuga ati rero babutuje itariki 11 z'ukwa 9 zigere uteze kashe mpuruza none uzabone ahantu uhera wishyuza noneho muri urwo rwego rwo kwishyuza unacreminge ibintu byawe yatwaye ubwo nyine urumva mudugudu yarahari na metre yarahari nabo bahesha binyiko bari bahari bama inzu bya byose bakoze ari ndabyibuka twakoze liste y'ibintu ntasanzemo navuga ko yatwaye ibyo yatwaye bifite nk'agaciro k'amafaranga ngaya ko twakarikiriye ejo bigagara hafi miliyoni enye hafa aho ngaho hari n'ama facture yagiye atishyuye nka facture z'amazi facture y'amazi yonyine ihagaze 108,000 y'imisago nibindi yagiye atwara noneho ngena nkoresha performa gukurumva ibintu naguze mu myaka 5 ishize ntabwo ibiciro ariko bikimeze nagiye gukoresha ama performa ahantu nabiguze nko muri Tedemire no muri Shema Shop ba ama performa y'ibiciro hafi byikubye gatatu ubwo rero ni ya pepre 4 million ubakurikiye iki urasubira mu butabera urahebera urwaje byagiye bigende bimeze bite papi ndahebera urwaje ndahebera urwaje kuko bajya babanga amaraso y'umugabo ngo namuraye ku mubiri amavuta y'umugabo amavuta y'umugabo ngo namuraye ku mubiri nindamuka ngize n'utwo dufaranga urukiko rwemeje akatumanza ashima imana kwe wumva kuri telefone yakanye icyizere cyo kuyabona kiri hehe icyizere nuko biri mu nyine biri mu mategeko nizeye neza ubutabera kuko nubundi bwankoreye ubutabera bumpesha inzu yanjye muri procedure rero nubundi yaruno rubanza kuko rutararangira neza nizeye yuko nubundi ubutabera buzayampesha Ejo ugeze kuvuga uti ndashimira. Urashimira nti. Mana, ni ukuri ndashimira inzego zose z'ubuyobozi natabaje kuko ijwi ryanjye ryarumvikanye. Hari n'abantu na n'ubu ngubu bamamagara bakati bakavuga bati ese bimeze bite nkabasubiza ariko bakoze follow up mu gukora follow up sinzi mu byukuri inzego zabo. Ndabashimira muri rusange ngashimira n'urwego rw'ubutabera ngashimira namwe banyamakuru n'ukuri mwankoreye buvugizi Imana izabaha umugisha. So aho ukigera hano ukabona iyi nzu ese ubusanzwe juri wenda twabirinze kubikubaza muri restoration uri nko mu myaka ingahe? Mfite imyaka 31. 31. Navutse mu kwa 8 ku itariki 16/6 muri 89 bivuze ngo wagize anniversaire uri kusembera oya ahubwo habayeho oya ahubwo habayeho igitangaza imbwa yanjye yabwaguye ku itariki 16 z'ukwa 8 jyewe nziziza isabukuru yanjye ku itariki 16 ubwo urumva bampaye inzu ku itariki 15 z'ukwa 8 imbwa yanjye yabwaguye mu minsi ibiri ishize ariko ukunda imbwa cyane noneho ni ukuvuga ngo inzu nayigiyemo ku wa gatandatu kuri 15 kuri 16 ngiye kubona mbona inshuti zanjye zinkore surprise nko mu masaha 10:11 mbona abantu baruziye hano mu gipangu banzaniye nyine impano baje kwishima mbona ko nkunzwe mbona ko inshuti zanjye zitabaye kure yanjye abo bose nabagiye baba kure baba hafi yanjye mu bibazo nagiye mpura nabyo bankore rero surprise isabukuru yanjye ndayizihiza. Hari ama video yari yagiye ahagaragara n'amajwi bivuga ngo umugisha utondagira amabyi n'ubundi iriya nzu niyo yasahuye niyo yasa nimba ari ugusahura nimba sinibuka ariko biri muri izo context so ubusanzwe iyi nzu ngo nubwo nabibona ngo nibwo nzabibona ngo nago bizampira ngo nago binkwiriye ngo umugisha utondagira amabyi ngo arasa nk'umutwa ngo kandi ngo nubwo yabibona ngo ntibizamuhira ngo kuko ngo nibyo ngo yasahuye ibyo ngibyo ntabwo nabitinda kuko iyo umuntu wese uteye imbere ntabura abanzi ntabura n'abakunzi hano Jolie mfite amateka nubwo wabaza umwana uwo ari we wese hano Jolie Nyarutarama mama mfite amateka banzi nubaka ino nzu naraje ngura amazu asanzwe aciriritse naka icyangombwa mu karere ndazamura ndubaka inzu ndayitaha ubwo rero umuntu wavuga ngo nibyo nasahuye nta muntu n'uyu n'umwe muri kino gihugu
ntakwifuriza gusahura nkanje kuko hagize umuntu usahura nkanje kuva 2013 kugeza uyu mwaka wa 2020 urumva amazi imyaka 7 I have a success story ndi rwiyemeza mirimo mfite ibyo nkora mfite n'umuntu ari mfite n'umugabo nubwo twatandukanye 2016 ariko ndacyamukunda niba ari no kunyumva ndamwinginze azagaruke kuko uburyo nawe yagiye ntabwo byumvikana nukuri ibyo ntacyo nabivuga ahubwo ayo magambo arimo aramotiva ari gutuma nshakisha no kuba nagura ni nakubaka n'indi nk'iyi cyangwa si yiruta cyangwa iri munsi yayo byose n'ubushake bw'Imana Mugemeza mini mugawe kwa ribi janyi ni iki? Ngo ribi nubijanyi na hospitality no wondi. Ngo ribi nubijanyi na hospitality kwa chila banu, go hosting banu. Yego. Wala bjize? Nago na bjize, aliko ni mano ya anji. Nzina guteka buri ya, nzi guteka chani. Chani, ligo esi. Nichi uyu yizi homo guteka, jumi ya kufuguti chinzi, kujiteka mwurijo kugihari. So inkinyama guteka ibintu byinshi ariko umwihariko ni inyama ndi guteka inyama mu buryo butandukanye nk'uburyo burenga butandatu so uratubwira kubijyanye noneho iyi nzu ni wowe wayubakiye muri iyo myaka uyikuye mu kazi ka kuburwiyemeza mirimo ni umugabo wagufashije se ubutumwa bwo wagenera abavugaga ayo magambo noneho nubuhe ubutumwa nagenera bavugaga aya magambo no kwigiza nkana kuko ndakeka umuntu wari wese wabaza amateka ya Jolie bari abantu nibo bantu ba mbere bavuga amateka ya Jolie mukubaka ino nzu nagize igitekerezo ka meme nakoraga uturimo tw'ubushabitsi dutandukanye ariko nanone n'umugabo wanjye twari turi kumwe twuzuzanya navuga ko hari uruhare nabigizemo ariko nanone n'umugabo wanjye yaramfashije cyane yego So kugeza kuri uyu munsi uratekanye. Uracyakora akazi COVID yagukomye mu nkokora ubwo bihagaze bite? Ubu ngubu ndi jobless nta kintu ndi gukora. Ubu cya mbere nkeneye kubanza gushyira ubwenge ku gihe nkabanza nkiyakira. Noneho nka buriya ajye mpora n'imishinga kandi utari umwe utari ibiri. Ubwo ndi gutekereza neza ikintu nazaheraho kugira ngo mbyutse agatwe. Kandi n'ukuri no hamwe no gusenga nge nkunda gusenga hamwe no gusenga imana ari kintu izabikora okay turagushimiye cyane murakoze na hari ikintu ugeze kuvuga uti umugabo wanjye yabaye nkurikiye rwose yatugira yakongera kaza n'ubusanzwe ntacyo twapfuye ariko se umugabo wawe aramutsataje ushobora kuzongera ugashaka undi mugabo Hariho umuntu ushobora kuba kuri iki kiganiro yabona tereko si umugokobwa cyangwa si umugore wikwije y'imitungo udafite umugabo wajya Papi Yo nyene gutegereza umugabo wanjye nibura nk'imyaka 3 iri imbere imbanze mutegereze nimbona atagarutse burundu ubwo nzafata undi myanzuro Nk'umugabo uri mu ndoto za Jolie umeze ate Ngiye nkunda umugabo ukora cyane umugabo ukora cyane ubushabitsi oya nta kintu nabivugaho kubyo mukarani na kubyo mukarani nta kintu nabivuga ariko nge nkunda umugabo ukora cyane nta singomwa ngo anyereke ibyo yakoze ahubwo agomba kunyereka we uburyo akora imbonye akora yubaha imana n'abantu azi kubana uwo mugabo twabyumva kimwe okay iyo nzu ufite nk'agaciro k'amafaranga ngaya use koko Iyi nzu ifite agaciro nka miliyoni 400 hafi aho ngaho. Uriya byose mugani biva mu cyuya ku myaka yawe ufite kuba ufite imitungo ingana gutyo navuga ngo ni ibintu bidasanzwe ubutumwa ku bandi bana b'abakobwa cyangwa se kubashobora kwitinya ubutumwa ku bandi bakobwa cyangwa se nge ndumva naganira n'abana bo mu cyaro ni niyo message nshaguha abana bo mu cyaro babana bakura babona ibintu bidashoboka nkanje nakuriye mu cyaro ku myaka 14 mu cyi cyaro iwacu ni muri Nyaruguru Nyaruguru mu karere ka Nyaruguru yego ku majyepfo umurenge imuganza hano bita imuganza akagari nako nibuka ko ari kera
ngo kireka mpamagaye papa ngamubaze. Wewe ukani wanyu ryari wavuye iwanyu ngano ute ubwo byakugendeje. Duhe story nyirizina. Amaze kangera sekeje. Amaze kangera sekeje cyane. Riri. Eh tugi. Meruka mu cyaro iwacu 2016. 2016. Eh urumva ashize imyaka 4. Ariko papa aransura neje mundi twa turi kumwe. Ejo kandi mu kwa munane twari turi kumwe aba brothers banje baraza babiga hano nige mbishyurira urumva kame ahanini famiye ndumwana wa kabiri eh hari sister wanje mukuru nanjye ngakurikiraho yego ariko kubera ko bitewe n'amateka twaciyemo y'iby'intambara nisanze ndi mfubye mfite imyaka 4 noneho nyuma y'intambara fite nk'imyaka 7 papa nyine azana undi mugore yego eh babyara abandi bana none bane abo nabo na maraso yanjye ubwo rero uburyo navuye mu cyaro ni ibintu bisekeje numvaga buri gihe numva hari ibintu bingurumanamo muri jewe nkumva ahantu ndi ni ibintu numva ntekereza bihabanye cyane n'inzozi zanjye nkumva ko inzozi zanjye ntazazigeraho bitewe naho nzaba naho narindi nyine mu cyaro Mano umuntu umwe mbira papa nanditse baruwa ndende nyibwira y'inzozi zanje papa my vision is 2014 ubwo twari turi muri 2005 nyabwira papa vision yanje ni 2014 nkuko president wacu yahaye igihugu vision ya 2020 my vision is 2014 no ndamutondekera ABCD ndamubwira ndashaka kuba independent by 2014 nzaba ndashaka kuzaba nageze kuri ibi mfite akazi mfite uburyo mbayeho ibintu nk'ibyo ngibyo none papa arangije aranseka cyane aravuga ngo ya ngo ntabwo bishoboka ngo ahubwo wowe ugomba kuziga ibi ukiga ibi bintu by'ubwarimu wamara kwiga ibintu by'ubwarimu aba directeur benshi tuziranye hano bakaguha akazi navuganye n'umuna kanaka umusore we yaragushije tuzabivugana namuhaye inka bimwe byo mu cyaro nyine ngo bahane inka ngo nashaka kuzababera umugeni bivuze ngo bari baragufatira irembo ngiye rutabizi nabizi papa namubwira rero papa nibyo bintu ntago byashoboka ntabwo mfite gahunda yo kuzaba umwarimu ni dora umunsi ugeze ni ntabwo bizashoboka papa arangije ngo ke ngo niba ngo udahegomba gutukurikiza amategeko yanjye ngo umvire muri uru rugo ngo ndanaguciye genda Mwana nifite imyaka 14 ndazanze Kigali nta muntu numwe mpazi ikintu cyo nyenera musabye papa ni umuntu wishoboye vraiment naramubwiye nti papa ni niba ari uko ngo kubivuze base nagira ikintu nkwisabira ati yego ndashaka ko unyishyurira ibintu bya informatique kuko nibwo byari bikiza ndashaka kunyigishyurira ibintu bya informatique aba ibyo nziga ngo informatique si bahenga Kigali ngubwo ngo ugiye ngo kwigira ikirara bla bla ndavani hoya ni numva ari byo numva ari byo bindimo bintu byo kuba umwarimu byo gutobingwa ndumva bitandimo ngo yengoke ngo ntabyo nzakwishyurira ngo none nguve nanga ugende ikintu cyo nyine namusabye urumva twagiranye conversation nk'umubyeyi n'umukobwa ndamubwira ni rero ikintu nkwisabiye papa niba wumva nkunaniye nyihera 5000 nkatike nkuvira ubwo ndabyibuka hari nijoro arayampa bitanu 5000 bukiye mu gitondo ndagenda noneho abaza sister ngo ryase no ryagiye sister aravuga ngo yego ngo ryagiye ngo ke ngo pungo nirigende ubwo mbaho ngaho ndaza nza muri bisi ndirandira ndabyibuka hari indirimbo ya robot ivuga ngo tunganira imana nza nyine nishyize muri Yesu kurubara inzira y'umusaraba ni inzira y'umusaraba papi ndakurahiye tunganira imana amarira noneho ntangira kuyahanagura ntangira kugenda ndahamara tunganira imana sha naraje ngeze nyabugogo ndumva nari nategesheje 2200 usigaranye 3200 2200 mva muri Nyaruguru kugera ibutare no kuva ibutare ngera hano Kigali nari nsigaranye 2500 hafa mfite akamatera gatoya kwa kundi nyine uko nakavuye muri enterina ko narigaga kana nabwo ubwahantu nigaga byansabaga nk'amasaha 8 ngira ku ishuri yego kugira ku ishuri byansabaga nk'amasaha 8 nikoreye ivarisi matera
nagira urumva twagiraga twavuga ku ishuri twavuga mu rugo nka saa 12 za mu gitondo tukagera ku ishuri nka saa 12 kwa kundi wikorera wagera nk'unko ahantu uruzi rwuzu imvura yaguye mukicara mugategereza ku uruzi rwuzuruka mugakomeza mukazamuka umusozi mwagera hejuru mugatura gutyo kugera ugeze ku ishuri nuko none mbona ubwo buzima simbushoboye ko abana twabaga muri karitsiye imwe cyangwa se muri miriye imwe ababyeyi babo barabategeraga bakaducaho na bisi tugatugenda n'amaguru nyine mbona se nzabishobora nuko nyine noneho ngeze hano mu mujyi wa Kigali ubwo nari mfite ivarisi yanjye yo ku ishuri na matera uko nakavuye ku ishuri nyine ibyo nari n'udukayi turimo byose n'utwenda nari mfite abacuti banjye twiganaga nahoraga mbabaza iby'i Kigali ese i Kigali haba hameze hate abantu b'i Kigali babayeho bate ese aba bantu beza ibintu nk'ibyo noneho kubera ko nari mfite nimero zabo kuri ku gapapuro njya kuri tuvugane hari hakiri tuvugane ndahamagara mpamagara umwe ndabwira rero nageze i Kigali nagira ngo nkubwire yuko nyine nageze i Kigali noneho ubwo haba haje umukarani aravuga ati umwana ugiye hese ngo zireka ngufashe ubwo bafashe ivarisi yanjye na matera yanjye ngira ngo nyine agiye kumfasha nyine amerekeze nuko n'ubunyacyaro byose n'ubunyacyaro ngira ngo nyine nizamuwa mfitiye agiye ubwo ibintu byanjye biragiye nsigaranye twa dufaranga twonyine nta kindi kintu usigaranye noneho nkareba nyabugogo nkabona abantu bacacana but donc hajya babyita gute kunyuranamo bagenda banyuranamo noneho nkajya ndeba umuntu wambaye neza umumama w'inzobe ushinguye nkagenda nkamwegera ngira si mami dore nitwa gutya na gutya ibibazo byambayeho banyibye iki ngo abone babana babateka mutwe shwi bibwiye nk'abantu babiri batatu mbona nanyitayeho noneho ndakomeza ndazamuka nisanga ndi mu mujyi mu kugera mu mujyi rero nagiye kubona mbona nciye ku rusengero abantu barimo baramya kwa kundi saa 11 za nimugoroba bari gusenga kumbe ninjiye mu rusengero rw'inkuru nziza nabizi nuko mu nkuru nziza ndahicara ndagenda nigira mu gakoye gahari abaterana amateraniro ararangira amateraniro arangiye noneho nka saa 2 saa 3 hari hasigaye abantu bari barimo barepeta bo muri groupe Gloria noneho ngiye kubona mbona haje umumama umukobwa umwe w'igikara ariko umeze nk'umukobwa n'umeze nk'umumama arazanyegera ngo yewe wa mwana ngo kuri ahanga yagiye kubona mbona ndaturitse ndarize noneho ahita yexcuse abwira abandi bari bari kumwe bati ati nimube munyihanganiye uyu mwana nkeneye kumenya ibye ubwo abaramfashe turamanuka tugenda kuri Disney dufata bisi twerekeza iwabo mu rugo harihe Kicukiro ubu ngubu vraiment yabamwita Julienne nibagwire Imana izamuha umugisha ubwo twaragiye turaganira noneho yanganiriza gato nka turi kankarira ni ukuvuga nari maze igihe mfite ibibazo byinshi nari narabuze umuntu unyumva nkaba mboneyeho no kuba nabwira ababyeyi babarabara bo mu cyaro cyangwa mu mujyi bajye bagerageza baganira abana ntibabahutaze ibintu byose iyo ubiganirije umwana arabyumva ariko iyo umwana utamuganirije ashobora kuzavamo ikindi kintu kitari cyiza cyangwa se akazavamo undi muntu mwiza simbizi byose biterwa nyine na community aba yarakuranye nayo kuko jyewe ahanini niga ku ishuri muri interina nakunda kuganira n'abana bandusha ubushobozi niko navuga bafite ibitekerezo kundusha biri strong ubona b'abanyamujyi nkajya mbabaza utuntu twinshi nkagira curiosity y'ibintu byinshi bakajya bansobanura ni muri uru rwego nisanze ndi i Kigali rero ndiga ndarangiza icyo gihe wahise utangira kubana n'uwo mumama yari umukobwa yari umugore yari umukobwa ubungubu yagiye mu Bubiligi yari umukobwa arangije aravuga ati se bimeze bite ndamusobanurira umunsi ukurikiyeho ndamusobanurira amubwira byose aravuga ati se ko numva wabayeho nabi cyane papa wawe ntiyishoboye ndavuga nti papa wanjye arishoboye ariko kubera abana n'umumama utari mama ntabwo bampa agaciro
mukadata ntago bampa gaciro aravuga ati se warugeze mu wakanga ntirangeze mu wakabiri none se kubera cyo dafite billet ndavani ntago mfite billet kubera ko papa yanze kwishyura minerval yafataga abana babahungu babagore cyangwa se babantu bakoranaga muri company akaba ari bo yishyurira minerval gyewe akandika ngo ndi umukobwa nukuvuga ngo nize kugera mu wakabiri ntazi billet yanjye kwisa kandi nigaburiki nuko aravuga toke ndashaka ko ukarikira imyaka yose utishyuye ngo amafaranga ugende wishyura noza ne biletse ngushakira ishuri hande Kigali eh ndavuga ni imana ishimwe cyane yarabikoze pe yarabikoze ndagenda nishyura ibirarane nari mfite by'imyaka ndaza kuko nagendaga ku murenge nkavuga nti narinje gusaba ubufasha batirekere kare kare papa wawe numukire yakwishyurira ati yakwishyurira abarimo batandatu mu mushahara umwe ati ntabwo bishoboka nuko nyine papa yakoraga iki papa ni agronome na agronome ariko nanone ikigo akorera ni ikigo amaze migihe kinini cyane navutse agikorera na nubwo baracyagikorera no kuvuga ngo amaze igihe kinini cyane muri ibyo ngibyo so uyu mumama yakwishyuriye amashuri mwabanye igihe kingana gute uyu mumama yanyishyuriye amashuri imyaka ibiri noneho biba ngombwa ko ajya mu bubirigi yaragiye gukora mariage asigira famiye ntiyabasha kunyakira baranyirukana iyo famiye nyirukanye nari mfite imyaka 16 ndabyibuka none mukunyirukana nsubira mu rugo papa ati hehe nari narakubwiye bla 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 none urajya hehe tegana narakubwiye ntago uzabaho utamfite kumwe nyina ababyeyi batongera abana babo numva binyanze munda ndavuga nti hoya ngomba gusubira I Kigali mu kugaruka hani Kigali naje nkomanga ibipango byose by'abakire saba kazi noneho bakajya bavuga bati se kurakana kandi amaze kuzitegeko rihana abantu bakoresha abana akazi kavunanye ubu nuzaduteza ibibazo nuko nyine nyuma ngiza amahirwe ndakabona ngakoraho amezi atandatu mbonaho igishoro niga candidat libre nyine ndarangiza mu kwiga mu kubona icyo gishoro mvuye mu kazi ko mu rugo nahise nkora n'akazi ku server nari umuntu uri sharp cyane mu kabari oya ku server muri restaurant muri restaurant wakoze mu gambere yitwaga Tanglen hano ku gishushu ira restaurant y'abashinwa iracyahari n'abantu twakoranye nabo baracyara aba server nuko nuko mwanga muri papi ibintu byose ni mu mutwe nyina bava kure kabisa ndi bava kure rwose kandi mba ndi na proud ndabibwira uno mukozi wanje ntabwira ni Sheri ni gukora neza kandi ukore cyane ntanjye nigize gukora akazi nkako kawo akaba ati mawuja urabeshya none se ibintu byose ni mu mutwe none se urumva navuye mu kazi ko mu rugo abantu nasize mu kazi ko mu rugo n'ubu nabakwereka baracyagakora ni ukuri ubu intumbero ya Jolie ni iyihe aya mateka tuyaciyemo hagati ariko mumbabarira abadukurikiye aya mateka tuzayaganira ukwayo byihariye uyu munsi yari umunsi wo kuza kureba uko Jolie yashyikirijwe inzu kabayeho so gusa bibaye ngombwa ko n'aya mateka tuyaganira Jolie yakoze akazi ku buseriveri muri restora ikindi yakoze n'akazi ko mu rugo ubu ngubu ni umuntu nacuruza n'imyenda kimironko buri wa winjiye kimironko ukavuga uti umuntu witwa Jolie wacuruza imyenda hano za demiri disi muramuzi bati turamuzi ubuze icyo bitaga pacanga n'ibindi byose umva kuri caguwa ndebaho nzi no gutera ipasi kwa kundi ureba imyenda myiza y'abandi bacuruzi bamwegeranye ayifata ukayizingira ukayitera ipasi ukayizingira mu ivarisi ukajya kureba abagore b'abasirimu bari mu biro ukavuga uti mvuye Dubai tunazanye arrivage bagura biruka kandi ubwo bagura bazi ko imyenda ivuye Dubai noneho bakagenda babazanye se niryo kwambitse bati ni umuntu witwa gutya bakajya bahamagara n'abagohandi contacts okay kuri ibintu iyi ndoto za Jolie ni izihe indoto zanjye ni ukuba nk'urugero rwiza ku bana b'abakobwa cyane cyane bo mu cyaro nkabereka ko ibintu byose bishoboka kandi nanone intumbero yanjye ubundi nini niyo kuba rwiyemezamirimo wagutse nka nanjye nkazamura n'abandi
Rika tugushimire cyane, twizera ko n'ikindi gihe tuzagukenera kuri kamera za BTN TV uzitabira ubutumire bwacu. Murakoze cyane papi, Imana iguhe umugisha. Turagushimiye cyane. Nabonye ukuntu ufite amazi, ikirahure cy'amazi ku ruhande rwe. Ukunda kunywa amazi no mu buzima busanzwe? Nkunda amazi kuko amazi ni ubuzima. Sawa, urakoze cyane.